Kadu. Så nå også sånn her. Umeze ute? Meze neza, si wowe urumva ntameze neza. Kigali niko mubayeho. Sawa. Ushobora namwe mubayeho nabi pe. Bwiga ejo bundi. Ndekera telefone. Shaka tuvugane nanga nigendere. Mbese ntabwo yari kuri buriya telefone yanjye gutwara iki? Ngambi tumpamagariye. Nari gukuka. Uracakuka. Ndacaguka nyine ndarangiza. Shaka tukamubwire. I Kigali ni heza. Hari amazi. Nari kutanjanyeyo. Uzoza ariko nkubwire. Kandi nyamune ntumbwire kuri muri telefone. Ukubwirira n'ishari se iyi telefone yanjye gutwaye iki? Ariko wayibonye. Turabana amahera. Wamenya kuyikoresha se? Ndabimenya zareba. Amba nkubwire ikintu gitumye nguhamagara. Ujye ugira amahane. Sinjangira amahane ko narahera. Kadu. Ariko da amboneye akabutura keza. Sirangiza umusirimu. Pe umva ejo mu gitondo nja kuvoma. Kuki? Ntabwo ndakenyera igitenge. Enda. Mama naza n'ibintu. Ndamutoroka. Nshiri inyuma ngicishe mu dirisha. Ubwire nzomubwira ati maje reka abana bambare nk'uko bashaka. Mvadu. Bariya bantu bose. Nakubonye ariko. Ego, urabona ni mufite umukobwa w'i Kigali. Sibyo. Ntabwo ati nange muzabagire. Uzobabwire nawe azaza. Noneho ikintu gitumye nguhamagara Kadu. Ako nyamune tukiri aho. Wahinduye imvugo. Tukivuga. Yego nyabate turigabirigako. Nahinduye imvugo ute? Ngo tukiri aho ngo Kadu. Ngo tukiri aho Kadu. Oye, tukiri aho Kadu. So ariko nanabishaka nahita mvuga ngo tukiri aho Kadu. Urumva ari bibe byiza. Nje uzanjana nje kumva ngo baje bavuga ngo tukiri aho. Nari ndi kumva ubizi. Nyine nje mbivugira iriya. Kuko ndi kugenda mbivuga bakanseka ngo biganye ngo nyamuneza. Yego nyamuneza. Mama uzi n'ibisuko byawe. Bagize ishyari. Cyakora abantu bo muri iyi karitsiye bagira ishari. Mama umva nkubwire ejo uzangize telefone nje kukugurira amayinite. Nzajya nifashe gutya. Yego. Nibayikwiba kuri kiwerewere ntibazayikwiba. Oya nzashiramo none nje mbona abantu nje ngira gutya. Nya. None Kadu ikintu gitumye nguhamagara. Bampaye amakuru. Ni cyiza nyine. None size ngo mpereza. Mpereza nkubwire gusa ubwo uri kunyumva. Ngambwira uhita untiza Ko ndeba bya bambwiye bintu. Kadu. Ko mperuka uri umukobwa. Umuntu abaye Muzima. Ceceka. Ceceka vuga Tubwira umuntu abaye Umbwire uceceke cyangwa njye nceceke. Ngavuga. Kadu. Ko bambwiye kandi abantu barenze umwe ngo barahindutse. Nahindutse. Aha mvuye hano ngo zisore. Usanga ndi umweru. Bambwiye ngo usigaye ugira n'agakungu n'abasore. Abasore se ntabwo ari abantu. Ngo usigaye ugira n'agakungu. Kadu! Mama ko atabikubwiye. Ubwiwe n'iki? Ntabyo Ubwiwe yakubwiye. n'iki? Ntabyo yakubwiye. Njenge hano mu rugo saa mbiri z'ijoro ubwo simba ntashe kare. Saa mbiri za nijoro. None si kare. Kadu uranze uraturumbiye. Umwana ungana nawe. Ngenda njya mbyuka. Kadu umwana ungana nawe utaranapfundura. Utaranapfundura. Nja mbyuka nkaja mu gitogo nkavoma 700. Ngakubura mbe nja mu gitogo nakubuye. Narangiza Ibyo ntabwo bindeba. Ndakurungira. Shaka mbaza ikintu nkubajije. Nta bahungu njya mvugana nabo. Bisaba kuba navugana n'ibisimba. Ka gasore kari hirya. Akandi. Ko na mu gitondo nabonye kari guhunahuna hano imbere. Ntabwo nagasubira kamba nagasubira inyuma kiruka. Ngo kageze icyo kari gushaka. Si wowe. Ngo ari gushaka akadogo. Kadogo baziranye hehe? Ko yambonye ari guhunahuna nkayamba nagira ni imbwa iri kumva inyama agahita asubira inyuma abonye mubonye. Kadu. Nta bahungu njya mvugana nabo. Wocisha make. Kukira umwana Kadu. Ushaka kudukoza isoni. Ubundi se nanje ko mbivuge nari narakubasha ko uri mukuru. Nanje twari turi hari abantu uza ko ba mama umukobwa we hari ifu kwa nyina ndi hajya. Ariko wibaza ikibazo mubarize mu kintu. Bari Banza unsobanurire. Bya bintu bya- Wowe na Kizirungu mupanga iki gituma ugera mu rugo saa mbiri za nijoro. Banza unsubize. Saa mbiri za nijoro Kadu. Kizirungu. Bayingura turumire. Ubajije Kizirungu. Jaga emwe. Ubajije Kizirungu. Ndi kukubaza Kizirungu mupanga iki? Kizirungu. Kizirungu ashaka kugerageza mu Muvuga. Ntabwo uzi inzira igiye mu nka. None se aba ari kugira nyine reba bya bishimbo byarahiye bijya bintuka. Bigutukira iki? Ngo nsigaye nirata ngo kubera ngo umukobwa wacu n'umuhungu bagiye i Kigali. Iyo bagututse ujya uvaho ibiro bingahe? Ujya uvaho ibiro bingahe? Barashaka bazamubwira. Kadu, ubundi umuco wo kwirata wakuye he? Njye sinanirata. None Kadu, ndakubwiye, sindi kuvuga ugaseka, uzobibona. Sawa, hamwe n'ibisimba. Sawa, uje ugenda birirwe muri karitiye birirwe bavuga ngo Kadudu yabaye indaya. Indaya yande? Niryo ushaka kwitwa.